Mbese ubu babonaga ari ibintu byatari? Byari bikaze nyine, bagira ngo bakugorore utazabikurana nyine. Ntubyumva se? Noneho hari ama couple yabaga ari ku ishuri, ugasanga bagiye muri toilette babanditse ngo kanaka na kanaka, namwe. Ku mabuye se mu muhanda sha dutaha. Ikaze kuri Tendeza Online, turabasuje mwese bakunzi ba Tendeza Online, tubabwira ngo ikaze mu kiganiro cyacu mwakunze muri benshi, cyiza cyane, cyitwa Nkiri Muto. Ese wowe ukiri muto byari bimeze gute? Ese wowe ukiri muto ni uduki wakoze wumva wibuka wasangiza abandi? Ya, hari abo njya mpamagara bakambwira ngo uragira ngo dusebe. Oya, ntabwo ari uguseba, ukiri muto ni iki? Reka twakire uyu mukunzi wacu turi kumwe. Harya ubu turacyakwakira? Abakunzi be, buriya abakunzi ba Tendeza Online, kubera ko biyongera buri munsi. Baba Harimo badaherutse abashyashya batakuzi. Yego, baba badaherutse kubona nk'umuntu, so niyo mpamvu rero nyine tubahaye ikaze bose, nanjye bampa ikaze muri rusange. Nyine basuhuze. Ndabasuhuje, muraho. Reka ngire gutya. Twe gukora gutya, muraho neza, kugira ngo mbarebe neza muri kamera. Yego. Nanjye Twarimo tubakira mu kiganiro mumeze Nkiri Muto. gute? Harya witwa nde? Aya baranzwe ni Fred. Nyine nk'ibisanzwe. babandi wavuze baje bashyashya. Fred niko Baje nitwa. udahari wasibye. Nitwa Fred. Yego, ikaze Fred. Ni sawa se, wowe bimeze neza? Yego, Nyagasani aracyandinze, ndamahoro, ndaryama ndaryama ufite nkabyuka. Impagarike n'ubugingo. Yego cyane, ni ukuri. Uba ugomba gushima Uwiteka. Ahabwa icyubahiro. Nawe arabizi ko byose mbikesha we. Umutendereza Ko tendeza mutendereza. Yes, ni ukuvuga haba kwatendeza haba hari umudendezo no gutendereza. Gutendereza. Hari akaririmbo bajya baririmba musunyu ngo tendereza Yesu. Ariko iyo ndirimbo hari undi mufani wanjye wayindirimbiye ndaseka. Bakunda kuririmba mu Baporoso, sinzi Abaporoso ni Abangilikani, ni Angilikani. Yego, muri EAR. Yego, ariko ntabwo njya mbasha kubitandukanya, hari ER na AR, Église ER, Église Hari Presbytérienne. Église Presbytérienne. Hakaba na iriya Antoine Rutayisire. Antoine Ni Angilikani. Rutayisire na no Antoine Rutayisire na Angilikani. Iyo Hari ahubwo na EPR. yayoboraga. EPR ahubwo niyo ntajya mbasha gutandukanya nyine niyo. EPR ni Presbytérienne. All Rwanda. Yego. Nibo Baporoso. Abaporoso ni Abaporoso bo muri EAR. Nabo muri AR. Kubera ko impamvu batandukanyeho, abo muri EAR babatiza ku gahanga nk'Abakatolike, ariko EPR babatiza mu mazi menshi. Nka ADEPR, nka Abadive nabo ni mu mazi menshi. Yego, ubwo no muri N'ayo Zion ma churches, Temple, restoration, yose nyine, hose. Yego. Na EPR niho ubona, niko kantu ubona gasa n'agatandukanyemo kuri EAR na EPR. Nako ngako, ariko ubundi bose Ubundi ni bose ni bamwe. Bose ni Abakristo, ngo bose ni bamwe. Cyane. Ibi bose ni Abakristo. Kuko bemera Kristo. Yego. Okay, so Twarimo twakira. Yego. Twakwakiriye rero kuri Tendeza Online, twakwakiriye mu kiganiro Nkiri Muto, ikiganiro benshi cyane bakomeje gukunda, ikiganiro buri muntu wese, yaba umukecuru, yaba umusaza. Kuko ntawe utaragize ahashize mu bwana bwe. Umwana wanjye ejo bundi yarambwiye ngo mama, ngo uzantumire nanjye mbabwire nkiri muto. Ndamubwira nti se Ubu warakuze. Ubu warakuze ku buryo uzatubwira ukiri muto? Afite imyaka 13. Ubu warakuze ku buryo uzatubwira ukiri muto? Ngo ngo mama, ngo si ikintu nababwira, ngo najya mbabwira ukuntu wadutsiburaga twanze kuryama, ngo n'ukuntu nageraga muri berceau ngo nkaryama nubitse. Ubu yarazikwepye, byararangiye. Yarazikwepye, ntakiryama kubera ko ari ku ishuri. Ngo ukuntu ngo wajyaga ngo uza ngo muri berceau mama, ngo njya nibuka ukuntu wazaga wanshyira igipupe iruhande nkabona gusinzira. Yatinyaga igipupe bya hatari kandi ari umukobwa. Iyo rero nashaka ko akora akantu, aryama cyangwa yicara hamwe, ndamwicazaga hano nkamushyira hafi igipupe, ubwo ntanyeganye. Ati cyangwa nkahita mbabwira ukuntu najyaga nyara nko ku buriri, nakubitana na papa agahita nsibura ngiye kujya ku ishuri. Uvuze akantu ko kunyara ku buriri, buriya abana bose baba barahanyaye. Ariko disi si bose. Reka. Yego. Ku Njye ndabihamya. Ntabwo mbihamya nivuga. Ndabizi, nicyo wari ugiye guhita umbaza, nicyo wari ugiye guhita umbaza, ndabizi. Ahubwo dore ikintu mbihamya: umwana wanjye w'imfura ntabwo yagize anyara ku buriri. Oh, ariko ubwo ku kigero runaka, kuko sintekereza ko akiri n'agahinja. Yambaye pampa kugera ku mezi 9, ntangira kuyigabanya cya gihe umwana we atangiye kugenda, ariko mwigisha kuvuga po. Aya, okay. Yabivugaga nabi nyine, ariko akabivuga kenshi kenshi kenshi, po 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 po. Mbese ni wa mwana w'umusirimu. Hari abana baba Nkahita mbimenya. Hari abana baba ari abasirimu ku buryo ewana wa mugani ashobora kugera iyo myaka yose cyangwa Ntabwo yigeze anyara ku buriri. Okay, so Ese wabigenje ute? Wari ugiye kubitubwira ngo uca mu ijambo. Ko nahanyaye se? Noneho Wari ugiye kubivuga. Ahubwo se sha, wahora ni iki? Basikubiswe. Nyinshi cyane. Noneho hari ukuntu umuntu yageraga gutya wanyaye zikanga gukama, ikintu wakoraga waziryamagamo ewana, ku buryo buri buke unasasa, ku buryo nta muntu uri bumenye uko Ugahita byagenze. urenzaho. Ugahita urenzaho, ugahita ucomoka. Imyenda se wari wambaye? Wagira ibyago, icyo gihe si ubwo wagombaga gukora feri ku buryo uri burare gutyo. Imyenda wahitaga munsi y'igitanda. Noneho Cyo hari ukuntu kuyivanga n'ifuze. hari ukuntu noneho wenda ibyo bita kuvumbika urabizi. Wenda mukaba ari nk'umuriro waraye umuntu uza mu gikoni, ukagenda ubyuka wota kugira ngo Oh, kubera waraye mu ijandwe, kubera utasinziriye, waraye mu ahantu hakonje. Cyane rwose. Urumva rero ni ibintu biba bigiye ewana bitandukanye, ariko mu bintu by'ubwana ni byinshi cyane. Wewe nako se ubundi byabaga ku bihungu gusa, ibintu byo kujya kuragira inyana? Ntabwo naragiye njye, papa wanjye yarabyangaga. Yangaga umukobwa ujya inyuma y'inka. N'ubundi ni ibihungu byajyaga bijya kuragira gusa. Ubwo bise bituma njya ku gasitore k'ukuntu najyaga ndagira inyana, nkajya kwikinira umupira zikajya kona, narangiza nka making sure ko ndi buze kugira ikintu bita mudakubitwa. Mudakubitwa Mudakubitwa kabisa. Warayambaye nawe? Kuki zitakibaho? Hari uburyo uyibona? Hari ibintu byinshi bitakibaho bya kera. Ibintu bya kera byinshi ntabwo bikibaho. Ewana mudakubitwa, ukagenda ukayikubita. Noneho hari igihe zigeze kujya kona, zona umurima w'amasaka wose. Zihera ruhande kabisa. Zirabasarura. Noneho menya yuko bagize gute, bagiye kundega. Oho. Tayari mudakubitwa mba nyishyize hehe? Mu mufuka. Ubwo nibyo, ubwo ewana mbaza se. Sha, ntabwo byakoraga biriya Byari byari imitwe. Byarangiye bankubise iz'akabwana, bunakeye baransubira. Unayifite? Baransubira. Nahita nyijugunya. None se ubwo Shahu. wakongera? Ahubwo nahinduye strategy. Ukajya ushyira akabuye munsi Nkahita Ako mfata nanjye nagatwayemo. akagasarabwayi, akagasarabwayi. Nagatwayemo, barankubita. Kakandi kajya Ndakamira. kumwe. Kubera gutinya inkoni. Wakererewe se ku ishuri? N'ubundi nibo bankubise nakererewe. Biriya bintu ntabwo nzabyibagirwa. Ibintu bya kera hari byo bita mythe byabaga, cyangwa se ibintu biri aho ngaho byafatwaga nk'ikintu gusa kiri aho ngaho. Nta na rimwe byigeze binkorera, ahubwo narakubitwaga kuruta uko ngira ngo ntari kugakoresha. Ariko ubundi hajya bahitaga nyiramudakubitwa. Niba nabyita, njyewe numvaga Cyane mudakubitwa ni nyira. Ni nyira. Ako kabimburanya byo kariho. Bakita gake. Mu Kinyarwanda iriya nyira bayita akabimburanyabyo. Yego, noneho Ntabwo nari rero nkazi. Nyiramudakubitwa rero, igihe kimwe nanjye nigeze nyifata nyishyira mu mufuka, ariko twatinze kuva kuvoma, twatinze koko. Kwa kuri mwagendaga mugakina amabigibigi. Gusamata amabuye. Unyibukije gusamata, nanjye hari utuntu Ese bitaga wari ubizi? Oya, hari utuntu bitaga, twabyitaga ngo ni inzara, udushyimbo ukaducamo kabiri, ukajya ukaraga, babyita gutera inshyimbo. Ntabwo wigeze ubikina? Ndabuzi, busatuye, bushishuye biriya inyuma. Narabikina. Ariko sinzi ko ukuntu bagakinaga byo, ntabwo byo mbizi, ariko basaturaga Iyo tubiri ibishyimbo. twigarikaga byabaga ari Konti, kabiri. Ndawuzi. Iyo ari tune byabaga ari umunani, iyo zose ziyubikaga cyangwa zikigarika byabaga ari Babiri. 10. Yego, ubwo nta wundi ewana wagombaga kurya. Yego, wabimubwira ukuntu. Njyewe ubwo twe twajyaga kuvoma n'abandi bana, twagera, twabaga kwa sogokuru, tukajya kuvoma. Hari ahantu twageraga rero, twamanukaga twiruka, tukagenda tukavoma, tukazamuka twiruka, twagera ha hantu tugatura, tukaruhuka. Hari hameze nk'ikibuga rero. Sasa twagera tugasamata koko. Kwa kundi. Kandi Rega nanjye kwa kundi nyine narabikoze. bageraga Twabikora. gutya nyine. Cyane n'ukuntu bakoraga gutya bakashyiraho. Nabyo Ariko ndabizi. disi abana bubahwe nuko. Abana bose ni Ariko bamwe. disi abana bubu ntabwo babizi. Ariko se ubwo binjoyinga iki noneho muri Ariko ino? gusamata nzabyigisha abana banjye, Fred. Biraryoha. Ko nzabibigisha. Ariko ab'iki gihe ni za cartoon, ndakeka. Ni cartoon na Spiderman hafi aho. Noneho rero turakina, tugakina, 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 tugashiduka izuba, umusozi wose wabaye izuba, tukiruka, twagera mu nzira tugahita dukubitamo nyiramudakubitwa. Ukagera mu rugo ugasuka amazi, ukajya mu mirimo isanzwe ngo wabahejeje, nyogokuru yagukubitaga winjiye mu nzu. Kandi abakecuru Winjiraga bari bazi mu gukubita nzu utunyafu twiza. akagukurikira. Twebwe inkoni zabaga zegetse nk'ariya mu nguni, harimo iyo gutemberana, harimo iyo kujyana gusenga, harimo iyo yitwaza ajyanye mu murima, harimo n'iyo dukubita. Noneho no mu nzu nini hariya dukubita turi kurya dufashe hasi, kwa kundi warya Cyangwa guhengeka ibondo. Warazikubita, washidukaga ngo pa. Cyangwa kurisha imoso. Cyangwa kurisha imoso. Urumva nyiramudakubitwa shaba akayigukubita, ntukayitegereza ikikumariye, ukayibura, ariko ukayibika ahantu ntibizakuze ejo kuyambara. Umunsi umwe rero turajya ku ishuri, tugeze mu nzira tugenda dukina agapira, dukina, dukina, ndakererwa. Abandi bana barambwira bati: "Rero ukuntu gahunda zimeze, kugira ngo mwarimu atagukubita, fata akabuye ushyire munsi y'ururimi, uraba umuzinze." Tayari mba ndabikoze, ndagenda kubita kuri mwarimu. Mwarimu wanjye arambaza ngo: "Izi saha ni sangahe?" Ngo: "Wakerejwe n'iki?" Cwe. "Wakerejwe n'iki?" Cwe. Ati: "Ngiye kugukubita ku buryo utazongera kwinjira mu ishuri." Amasaha yankubise inkoni eshatu, ni ukuri ntabwo Nziza, nziza. yazirengeje, ariko nziza. Yakubise iya mbere, kakabuye ndakamera. Akubise iya kabiri, gatatu muziragira. Kugeza n'ubu ntuzi niba kakirimo cyangwa katakirimo. Noneho Fred, reka mubwire ikindi kintu nibutse nanone ubwo kikansetsa, ukuntu kera abana bavaga kuvoma, abana bakabateranya ngo murwane. Njyewe narumva sinari nzi kurwana, ariko igihe kimwe banteranyije n'umwana tungana w'umukobwa, bati: "Tendeza, ibi ni ibiki?" Ni ibitaka, ni umuceri ubundi, si byo se? Yego. Ubundi ni itaka, ariko bavuga ko ari umuceri. Aha bagahita bashyira hano, uw'inkwakuzi akaba arawumennye, ngo akumenere umuceri. Akumenere wemere. umuceri, wowe uri aho ngaho. Nta soni. Ati bazana nyiramunuka nabi, urayizi? Ikinuka, niko twe Ikinuka. twahitaga. Baravuguta, baravuguta, ati: "Haranuka nde?" Uwo mwana rero agasirinoke bamwitaga Pupu. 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 Ati kandi ubwo ni basaza be na basaza banjye, tuvuye kuvoma nyine. Ati baravuguta, baravuguta, ati: "Ari wowe na Pupu, ninde unuka?" Pupu ati: "Hanuka Tendeza." Nanjye ntihanuka Pupu. Ruba rurambikanye. Babashyizeho ikindi kintu, icyatsi kindi bita ngo ikira, niba ari urwiri, ntari umucaca, barambura gutya mu muhanda. Iyi ni renga. Umucaca, renga. Ni umucaca. Renga nkumene, renga nkusature, renga. Sinzi rero niba ari jyewe irenze, niba ari Pupu, sinibuka. Icyo nzi ni uko hakurikiyeho nyine ryataka, bati ni umuceri, nihagira uwugira. Papa baramena, akakumenera umuceri ukemera hasi, ni barashyushya, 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 tuba turafatanye. Muba muragundaguranye. Turakirana, turakirana, turakirana. Mu by'ukuri nta n'uwakubise undi n'urushyi, nta n'uwarumye undi rwose, ahubwo twarakiranye birangira tuguye. Barabakiza. Reka da. Mu kugwa ahubwo papa agwa, agwira ibuye rimukomeretsa bene aha gutya inyuma. Mbona amaraso, akajerekani najyanye kuvoma nagasize aho. Icyo nakoze, nazamutse niruka, ndiruka koko, mfatiraho, ndiruka, ndiramvuza induru, ndiruka, ndiruka, nkongera ku gasozi, bati: "Shahu mwatinze abahinzi nyine." Ti papa nyiriwe hano yababuze, byabaye nka saa 5, twagiye mu gitondo. Ti papa nyiriwe hano yababuze, igihe ati mva barabica zirabacikiraho. Nongera volume, mbandarize koko. Bati karabaye. Ngeze rero mu rugo, ubwo nageze ku irembo, papa nsanganira ngo mve icyo nabaye, mba ndabimubwiye. Yatangiriye abana bazana bose, ati: "Nta soni, mujyane n'abana mubateranye barwane." Barabakubita. Ako kera Nta wundi muntu nigeze Ako kera ndwana. barateranyaga we. Twavuye ku ishuri nanjye baranteranya, nayo ikinini gutya banteranya. Ubunini bwagiye we. Ni ugukura n'iki byose, nari kinini. Yararambutse, niko bavuga. Nari kinini, banteranya n'akana kangana gutya, ndakabunda gutya, ndakabunda agahera umwuka, baraza baradukiza, kakabona guhumeka, ariko kari gapfuye. So ni ibintu byinshi rero, wa mugani byo mu bwana. Hari imikino buriya iba yaragiye ikinwa n'abantu cyane cyane. Wigeze ukinaho amakarita? Oya, ntabwo nari nyazi. Ntabwo Nyamenye wari uyazi. nyamenye nyigishijwe n'abana banjye. Ntabwo kera nigeze Amakarita nyakira, barayadukubitiye, my friend. Ya, nzi ko yakomeshaga abana ibintu byose bigapfa. Ariko sintekereza ko hari imikino izaza kuruta iriya mikino twakinaga kera. Buriya sirahari. Simbihamya kabisa. Hari ni Noneho wowe wari twakinaga amakarita, harabaga muri karitsiye twabaga dufite amakipe amakarita. y'amakarita. Buri munsi hari ahantu twagombaga kujya guhurira, ikipe zose zikiyesitara. Reka da. Ikubise indi ikavamo, ikubise indi, noneho ugasinzira, byageze nko mu masanga yo mu minota 30 ukarota wakubise ikarita, uti ndamuhaye, uyicanze ukayicanga. Noneho wenda niba uraranye na petit frère, akumva umukubise ikintu, kumbe ikarita ngo urayicetse. Mukubise intuza mu kaboko. Ikarita ngo urayicetse. Ikarita ziragomesha, ndabizi. Noneho Ziragomesha. Uzi ko icyo gihe wateka, wabaga utetse, ntiwibuke no kujya kureba. Wibuke ko byahiye. Ntiwibuke no kuza kurya. Yego, ibyo byasimbuwe mperuka kubibona hari uduseri, ano maseri agitangira kuza, abamama bamwe na bamwe barashije. Ubu ni uko bayahararutswe ngira ngo, ariko ariya maseri akiza, Reka hari seri y'igihinde yakubitishije abamama bamwe na bamwe. Staridos. Iyo ngiyo na Chateau Baho, niba ari Chateau Baho, urayizi? Ndayizi. Y'abahinde. Ariko iyanzengereje ni Rosita. Oh yes. Nicolas Nayimana. Iyo rero nibyo ngira ngo byasimbuwe. Iyo rero mva ngo story ukuntu nayirebye, narayirebye nyinjira mu maraso, umva ikiyobyabwenge, isaha yagera yayo aho ndi hose nkatega moto. Ndibuka ko igihe kimwe nigeze rwose ntega moto, ndi bufate amafaranga kuri botike. Noneho icyo gihe nari muri korali, ndi umuririmbyi. Korali ikaba iri busenge, nkakererwa kugira ngo mbanze nyirebe. Umunsi umwe rero, reka nteke umuceri ushirire fresh, urashirira neza neza neza, ahandi isafuriya nayijugunye, nteka uwundi. Kubera seri. Kuva icyo gihe Seri zubakwa. ndansinya, ndavuga nti: "Mana yo mu ijuru, nanone n'ejo n'ubutaha sinshaka kureba seri rimwe, kabiri, gatatu." Ah, ah. Ubwo niba rimwe, kabiri, gatatu, nkumva ntangiye kuyikunda, Uhita nkora uko ubara. nshoboye, ejo nkashaka honjya bakazayireba, ntari gahita nsibama mu mutwe. Ah, kubera ko Noneho utayikurikiye. muri make burya ibintu byose ni mu mutwe. Nahise nshyiramo ko ntagomba kuyireba uyu munsi n'ejo, ahubwo wenda abandi bakayireba nkababaza ngo bigeze Byagenze hehe? gute? Ariko sinshaka kwicara. Shaka wifatiye icyemezo. Reka, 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 reka. Shaka yaragifashe Umva, kabisa. Iyo drogue wahise uyiyambura. Yagukoraho ko umwana yariraga ari mu cyumba, akantu nzagakata batazabona ko nabikoze ndi mukuru, baseka bagapfa, bavuga ati koko. Ariko wumve ngo yari yaranzengereje, nkaba nta nkaba ntajya mu gikoni, umva itararangira. Njyewe natekaga mbere cyangwa ngateka nyuma. Kandi yari Byari ndende, byubatse. yari ndende. Yari ndende, nayirebaga isaha n'iminota 15 hari. Niba atari iminota Sha, yari ndende iminota nka kabisa. 59 cyangwa isaha n'iminota 15, aho ngaho guri. Yari ndende Shushanya cyane. rero, kandi yatangiraga ari nka saa 1:15 guri, niba ntibuka neza. Ni kera ariko sinyambyibagirwa. Yari ndende cyane. Ubu, hari ibintu byinshi byinshi, wa mugani, biba byaratumye umuntu asubiza amaso inyuma akabitekerezaho. Cyane cyane mwebwe rero ni uko mutigezemo, wa mugani, ni uko buriya ku abatipe baba barahuye n'utuntu twinshi kuruta Twinshi abakobwa. kuruta, oya, ntaho tuba kuruta duhuriye. abakobwa. Kereka abakobwa bagiye bavuka mu bahungu bakifata nkabo. Ariko umwana w'umukobwa wavutse afite mukuru we cyangwa murumuna we, hari ibyo atakoze, hari ibyo atagiye. Inkoni nariye sinandikiye umukobwa. Hey! Ay, umukobwa yarandeze. Yakureze ku ishuri? Ku ishuri, ko namwandikiye inyuma y'ikayi ye. Wanditse? Nashyizeho udutima, nashushanyije. Ku ikaye ye. Ku ikayi ye. Ariko disi iyo ushyira ku rupapuro ukamuhereza, kuki wamwandika? Wagira ngo abibone vuba. Abibone vuba, kumbe nkajya mwandikira utuntu tw'utunote, kumbe yaba kirya gihe ntabwo abana. b'abakobwa babaga bacanye ku maso cyane. Waramuvugaga ndagenda rero agenda yereka, ariko barimo b'icyo gihe nabo ngira ngo sinzi. Bari bafite za kirazira nyinshi cyane. Mbese ubu babonaga ari ibintu byatari. Byari bikaze nyine, bagira ngo bakugorore utazabikurana nyine, ntubyumva se? Noneho aya ma couple yabaga ari ku ishuri, ugasanga bagiye muri toilette babanditse ngo kanaka na kanaka namwe. Ku mabuye se mu muhanda sha dutaha, ugasanga hariho izina ry'umuntu uzi. Umukobwa n'umuhungu. Ntabwo disi, abantu bose twiganye ndabashimiye, nta muntu wigeze anyandika. Barabandikaga hagashya. Ubwo waritondaga kuko Birashoboka. Ubwo waritondaga cyane kuko abandi wasangaga, kandi buriya wa mugani nta ngoma itagira bubu. Ab'icyo gihe, urumva, ab'icyo gihe wasangaga hagomba kuba, ntubona ko sosiyete wenda yo mu gihe cyacu yitondaga, muri primaire ntabwo haburagamo umuntu w'umu sharp ugomba kuza, ugomba kuba afite nk'akamini gakubita, kandi wenda Ntabwo babura. Niba kugeza ubu uyu munsi mini wenda bayambara igeza aha, icyo gihe wenda iyo umuntu yabaga Yagezaga yambaye mu mavi hagati na hagati. Ariko ntabwo wagombaga kuburamo umwana w'umukobwa Ntabwo w'umu sharp baburagamo ugomba kuba ufitemo bene abo bana, reka cyangwa nkubabare. umujama wakubitaga nka pocket ku kigo bamwemera. Bene abo bana bambaraga utuminuza bari bo bari abana bo mu bantu bifashije bo mu cyaro kandi bafite famille i Kigali. Baza muri vacances muri Kigali, nibo bari bazi kwambara mini Cyane. burya. Iwabo bafite ka sima. Uwo munsi iwabo harimo bafite sima. Agapangu bareba ka televiziyo. Mwigeze mujya kubumba televiziyo se? Iwacu mu cyaro nta n'ahantu nzi yabaga. Twari Ubwo se ahantu ni bande? twajyaga tujya kuyivumba. Yego. Cyane cyane nk'iyo habaga imipira, ugasanga nko mu gasantere nk'aka urugo rumwe nirwo rufite televiziyo. Ubwo niyo habaye imikino runaka, iki santere yose bamwe bari hanze banayishyize hanze. Hari dise, hari umujama, niba nanjye ngo w'umupapa, ubu ntabwo akiri umujama, yabonaga koko ko abantu banyotewe, akayivana mu ntuza muri salo akayijyana hanze, abantu bose bakareba. Uwo yari umwana mwiza. Yego. So urumva rero ni ibintu byinshi umuntu aba yaragizemo, yaraciyemo nyine akiri muto, umuntu abyibuka akumva byari biryoshye. Byari biryoshye, birashekeje. Ugereranyije n'ubu ngubu, ariko buriya n'abubu b'iki gihe Nabo bafite utwo bazatubwira kera. Yes, kandi bakabona byaratwikaga byatari cyane rwose. So ni byinshi. Ni byinshi ducumbikira. Yego, reka dusoreze. Yego, ni icyo wabwira se abakunzi ba Tendeza? So gukora subscribe se, bagakora na share. Icyo ngicyo babwiye kandi uko bakunda. Ah, Wari wabivuze. Oya, ibyo ngibyo kuza hano egare kubakunda. Isobanuro. Cyane. So gusa nyine Turabashimiye. Turabashimiye, bakore subscribe, bakore share, hanyuma kandi Banashyiraho comment. Comment buriya nizo zidufasha kugira ngo Nizo tujye zidufasha. tugira ibindi, kongera ibindi twongeraho. Batwungure n'ibitekerezo. Yes. Ariko banaze. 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 Gute? Batubwire bakiri bato. Of course, cyane. Cyangwa se niba bashaka hari n'indi content bumva bakeneye, banyotewe nayo, kuko tuba dufite amakuru menshi. Batubwire. Yes, so twabashimiye. Twabashimiye, murakoze, naho Bye. ubutaha.